Umva mani, bari abantu bose n'imbwa. Ahubwo barenze kuba n'imbwa mwana. Uzi yuko uriya twaganiriye nta n'ikintu kizima yambwiye mani. Ubundi se ziriya mbwa zakubwira iki? Ibintu bimeze na biriya byakubwira iki? Muniga muri ikigoma arasara maze muha nyina. Izi ngeje zikunda amanyinya, zinywera amajana bucya zikaganya. Nyura imbere nyure kwa urahagera nyuma ndamugubanya nya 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 zigeng ziraha zikeneye amazi. Mbega idemu! But this is what you want to use your life for. Aho uri idage zose muri zo. Barangari babiri wabashobora bose. Ni babiri, turi babiri. Urumva ko rero natwe tuba duhuje babiri kwa babiri. Ariko se kandi ibyuki wabihera hehe? Ndafata bake, uzi ko nafata bibiri. Ariko se urahitamo, nanjye ndahitamo. Ndajya imbere mani. Ariko se ubundi ubizi ute ko yabukwemera? Njyewe nahindutse inkweto yanjye, reka nkubwire. Nubwo waba uri umwana wa Kagame kamuhiya tuguha uti. Noneho reka tuve mu magambo tuyishyire mu bikorwa. Twinageyo urabanzayo ni nawe wababonye. Urajya imbere ariko ntabwo tugenda. Urabafasha. Biriya bisore ko biri kutureba cyane ra? Umva mwana, byadukunze biraza kudusaba mu rugo. Ukuntu naheze ku ishyiga none ngo baraza kuwutsaba banjyana gipagani. Apostle, we hear of Nanjye this. nararambirwa nk'uruta se ninjye udakeneye umugabo. Jesus! Buri vi rizipfukamira ngo utashaka umugabo se njye simushaka. Ubwo ni ubushyano mukobwa. Bari ubushyano se burakureba? Fate neza nk'uko ubona abana. Urabizi n'ikindi, uriya mukecuru niwe muberanye tu. No. Kuki nafata akana gahiye se? Noneho uzi ko wakanjyana nimba ndi muto, mfata abo tungana. Ndakuruta se. Twipime, twipime. Wambaye ingofero. Nikure. None se reka nkubwire, murasumba nyambaye n'ayambaye ejo. Mbese ubundi reka nkubwire, n'ubu ushaje ntabwo arakwemera w'umukecuru, none ngo uragira kwishyira hejuru. Wese umutoya yakwemera. Se ntabyo uba ubona? Ibikize. Kifungo twe tuba twifunze ndebye kamambiri ni sitire, ni sitire, ni sitire. None se wowe uba ushaka neza kandi nawe utambaye neza, rusoni ruke. Reba hano imyenda nambaye izi kugira ngo mbone yayiguze. 25 igiciro cya mbere ku mwana ADPR ku kiliziya. Winsabira ADPR bambara neza. Ariko reba 30, 30, 30 mbari nangahe? 90. Nayagura isambu, ayo nayo ku mugore. Naba nanjye ndayifite, ariko wowe nta n'isambu uragura n'imwe. Nkumva ko rero ukiri hasi. Aho harimo n'isebanya, tubireke dukore ibyatuze. Reba nkawe. Apostle, we hear Jya of this. nta n'amafaranga n'ubundi wowe ugira. Wapi, nkawe ajya imbere shaho umukire. Wambaye shayi ubukenane We bwawe jya imbere. wambaye neza. Jya imbere ariko. Jya imbere. Hako se uretse twumvikana, ubundi ko ari we wambaye neza wagiye imbere. Reka reka reka, nawo mo ndasi igihe umunsi ntabwo nameshe. Ntahitonde twumvikane. Ako bose ngiye kamubwira n'umubosi twumvikane, wowe wambaye neza jya imbere, naho ngewe banyuza mu ijisho ngiye. Ibyo gusa ntamaye. SPN. Mukomere mabuja, makuru yawe se? Meza yanyise. Ah, ni wanenereye. Kunyise mabuja waracatse. Urabizi se, mfite n'inzu y'amabati ayo atatu. Ko numva uri umukire se? Yarashoboye nyine. Uri Bill Gates? Uzi n'iyo nzu ntinya no kuyibamo. Kuki se utinya kuyibamo? Habamo imbeba ifite umutwe mamaga. Wabana gute se kandi numva ufite imbeba z'abakurambere? Reka, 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 reka! Nari nje gusaba amazi. Kugize ubwoba wa kigoryi, ibyo urasa kumenya. Utatinya umukobwa umeze gutya? Ese ubundi wowe, igihe twazi umukecuru wawe, ko nta n'ikintu wigeze unamubwira byibura? Surprise. Umukecuru se baramubyaye? Ubundi uramuzi se ubwa mbere? Se chéri wawe. Tureke gutukana, twaje gutuka none utangiye kwisebya imbere y'abakobwa. Tubyirenga. Ndabizi utinya abakobwa, niyo mpamvu utangiye gutuka. Si wagiye se imbere? None se ubwo iyo nzu tuyisenya tukubaka ahandi tukimuka, hari ikibazo? Ko tugiye kuzaza twimuka se n'abari mu ikoro? Tuzajya nyine tuva mu isambu tujya mu yindi. Ari abazimu b'iwanyu bari kutwiba. Reka, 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 reka! Ari abakurambere. Nta wundi se musore wambonera udafite abakurambere iwanyu? Uwo musore ni njyewe. Iyo mbeba se ngiyi iwanyu nduta ni bwoko? Nyine nawe urabyumva nyine, twebwe ni ukuyisiga ahantu twashenye, ubundi tukajya ahandi hantu. Reka mbigendemo gake. None se gusa Toma yanze gufata ubu noneho mwawe none biraza nko kumera ngo wowe ni ukukubonuriza. Iduwa katuza agize ikigori mwemeza se undebe. Nyereka. Bite, baby girl? Vipi chini? Mo sọ fún yẹ ẹ, mo sọ fún yẹ pé kò yẹ. Supposed to hear of this. Urinde ubundi wowe umbwira ngo umuhanga. Umwana wa gitifu. Ni gitifu wawe twigana. Ubwo wiganye n'izina gitifu, ariko si wiganye n'ubishyira mu bikorwa. Njyewe ni gitifu w'umuyobozi. Njyewe rero uwo nzi n'uwo twiganye. Ubwo wiganye n'izina gitifu, ntabwo wiganye n'umuyobozi. None rero niba atari izina gitifu, ibyo ni ibiki? Mwese ntabwo ujya ukenera serivisi wowe. Eh, none yaba ari gitifu byazo, uzi ko serivisi nakuguma ikeneye ngiye kubyara? Papa ntabwo atera inda kandi nta nubwo abyara. Ese nzamubwira. Mbese muramundatira kubera iki? Nagiraga mubwire wumve ko nuka mu rugo rukize mwemere. Mwemere sinkunda imitungo zabaze wawe. Nyamara twagukize. Wese kutikijije wambara ibyo bizoyizoyi bigenda birereta ari uko uvuka mu rugo rukize. Abahungu bo mu Rwanda, mana yanjye! Ko mbona bya bintu bikomeye? Nanjye niko byangendekeye, cyagiye mbikubwira. Amaherezo uraza kuyabona n'umwe. Turabwaka aho bugera, ceceka. Ese baby, tukiri muri ayo, urumva tutahuza se? Ufite inzu? Ntayo mfite. Ye mudugudu we! Amafaranga se? Ari nayo mfite. Ese ufite iki muri make? Nyine twakodesha tukaba tuba mu makuru. Nta mafaranga ufite wakodesha iki? Ubwo bampa amafaranga. Ni ukuvuga ngo mu rugo iwanyu bagushakira umugore bakamukunda? Twabyumvikanye se. Uri imbwa rurebe. Oh my God. Ntabwo barandumiriza. Umunsi ubwo yagiye gute kwaka kazu k'amabati atatu? Reka, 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 reka! Umufuka w'indakara. Tuzabirisha iki se? Amakara tuzabirisha iki? Ibisubizo. Supposed to hear of this. Ese aho gutera ibisusa wavuze n'aho gutera ibishyimbo? Akarima k'igikoni se kazi iki? Naragutabiye ndagutabiye. Ese ubundi mubaze murebera ko tugenda cyangwa ni bya biremwa byawe uba wisaza? Ufite. Ibitenge se? Reka, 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 reka. Zambara iki se? Uzambara ibishurujipe, sibyo nabonye abagore mukunda kwambara. Byose ni nabyo, cyanzizana ibyo nunga mu rugo. Nyine uzizanira ibyawe cyangwa tuzabikodesha. Warabyibagiwe. None se ubwo uri umugabo cyangwa uri sugore? Ubwo ndi sugore sha, njye ndi umugabo umuntu akubwira nawe ibibeba ibiki imitungo tumva tuzaba dufite myinshi cyane. Ikibeba cyakoze kikuruta giturura n'ibibido, ubwo ko cyakoze cyaraguguye nawe uzirangaro kikujyana. Itahire mu rugo, ntabwo baramaga. Ubwo nyine. It was at this moment he knew. Mama, niba ari abantu bose n'imbwa. Ahubwo barenze kuba n'imbwa, mwana. Uzi yuko uriya twaganiriye nta n'ikintu kizima yambwiye, mwana? Ubundi se ziriya mbwa zakubwira iki? Ibintu bimeze na biriya byakubwira iki? Ko tubanza si ubu tuzava mu rugo rwe. Buriya se ni abagabo, buriya ni abagabo babarimo. Action. Iki tubaye nari nzi kubi. Nivuga nk'indirimbo si tukibanye. Mpindura sérieux. Wowe yavuga si tukibanye. Si tukibanye, nta Kinyarwanda wize, si tukibanye. Si iki. Tubaye. Si tu. Tukibanye. Si tu. Tubaye. Si kitubanye. Si tukibanye, si kitubaye. Ese ubu si tukibanye. Kereka bisa igitsina gi igitsina gi. Tubaye. Wabana gute se kandi numva ufite imbeba z'abakurambere? None usetse iki? Urata usetse iki? Ugasanga umuntu yakoze akantu akisetsa. None se ntabyo ubonye?